Gukina match twasohokeye ikipe y'igihugu, tukagaruka duhetse ubukapu ku mugongo. Murabona kuri screen zanyu, dore ngaba bariya bagaruka bashyize ubukapu mu mugongo, isoni zabishe, babuze aho bacira, babuze aho bamira. Mukura nkabereka Kiyovu, ayo yose ni amakipe aba arimo abakinnyi bazwi ko bazi umupira, ariko banabanza no ku gatebe iwabo. Akeneye umuntu uraza akine imyaka runaka, niba ari 2, niba ari 3, abone ko football imusize. Tujye gusha wizana wa wundi wamenyekanye nanone ngo niwe ugiye gukinisha football, ahubwo gera mu cyaro utuzanire n'undi tutari tuzi. Yes, ni wa muhigi wanyu, ikiganiro The Hunter Show. Mujye mukomeza murebe ibiganiro binyura ku icano, ni iyanjye, ni iyanyu, ni iyacu twese. Icyo musaba ni kimwe: kora ku kazogera urebe aho ngaho hafi yawe, kande subscribe, kore na comment kugira ngo tujye tureba mu ibitekerezo. Ubu ku munsi wa none w'uyu munsi tugiye kugaruka ku ikipe y'Abanyarwanda. Ikipe y'Abanyarwanda, iyo mvuze ikipe y'Abanyarwanda ntabwo mba mvuze Rayon Sport na APR cyangwa Kiyovu Mukura, cyangwa se mvuge ku munywanyi wacu Kenzi, ntabwo ariyo mba mvuze. Bavuze Amavubi muri rusange. Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe mwakomeje gukurikira match kuva zitangiye, uko shampiyona zagiye zikurikirana, nimumbwire, mushyiremo hasi muri comment turebe, mumbwire mwebwe. Ubutanzi natumira abatoza bari hasi, ntabwo nzakenera abatoza bari hejuru. Mumbwire hariya twazize iki? Bamwe muratangira mushyire muri comment ngo bari gushyiramo umuzungu, abandi ngo bari gushyira. Mumbwire twazize iki? Mwabonye iki? Mwabonye iki? Duhere kuri match ya Benin, mwabonye iki? Habayemo ikintu bita kwirara. Kwirara, habamo ikintu bita guceza abami babiri. Nkuko mubireba kuri screen yanyu, igice cya mbere twaraje, reka mbyite gukina. Impamvu uvuze ngo reka mbyite gukina nuko twaje tukigaragambya. Twaraje turigaragambya mu kibuga, turisararanga, turakina, turakina. Umutoza arabireba, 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 arabyirengagiza, abishyira ku ruhande. Icyo twasabaga ni kimwe: gufata ekipe yakinye igice cya mbere, nibura ukayisunika igakera mu minota 70, 80, ukabona kuzanamo abo ba Muzungu, ukabona kuzanamo abo ba Muhire, ukabona kuzanamo n'abandi n'abandi n'abandi. Amavubi ni ikipe y'Abanyarwanda. Noneho nimushaka ngo murashaka ngo tuzamukire ko kuko ikipe yatakaje, ibyo ngibyo babyita kugira gute? Kwizera umwana utari bukugaburire, cyangwa kwizera imodoka yagiye mu ishyamba kandi uzi ko ishobora no gupfumuka amapine igahera mu ishyamba. Ibi impamvu mbivuze, ndagira ngo ngaruke ku buyobozi bw'ikipe y'Amavubi. Ubuyobozi nta bundi, ubuyobozi simvuze umutoza, kuko naje gusanga umutoza mbere y'uko atoza aba yahuye n'iki? N'abayobozi bakuru. Nimuturebere, nk'uko nagarutse mbivuga, nimuturebere. Ntago Amavubi asaba gukinisha abasitari ngo ni uko wategeye umusitari yavuye iyo mu mahanga iyo yagiye, ngo ni uko wategeye umusitari yavuye ahandi, ni uko wategeye umusitari yavuye hirya no hino. Icyo dusaba ni kimwe, ni kimwe cyonyine. Hato mutazaci, ni uko ari shampiyona zo hanze y'igihugu, bibaye kwa kundi wasanga abanyamahanga babaye benshi nk'ibyabaye ku bavandimwe. Ariko icyo turebera ni kimwe: nimumanuke mujye, iki kiganiro ntabwo ari ubwa mbere ngarutse mbisaba, nimumanuke mujye za Rwamagana, mumanuke mujye muri za Musanze, mumanuke mujye, hari abana bafite inyota yo kwigaragaza mu kibuga bakina. Batera umupira, ariko murimo murazana abasitari ba muzungu, abo ngabo ba Mugisha barakize, bari mu mabenzi, barava muri match bagakuramo bakajya koga za Gisenyi, za Dubayi, za hehe. Amafaranga yababanye menshi kurenza football bakina. Ibi ni ibintu Abanyarwanda bose bakagombye kurebaho, bakareba: ese ni iki kibura muri football? Ni iki kireba muri football? Reka turabivuga tukigendera, ariko tuba dusaba ko n'Abanyarwanda bashyiramo ubwenge bwabo, bakabireba, bakabinononsora neza. Reka dusabye ubuyobozi bwa FERWAFA, twababwira ngo nimumanuke efi mu majyepfo, Muhanga, muzamuke Rwamagana, muzamuke impande z'igihugu, murebe abana bagikinira mu byiciro bya gatatu, ba bandi batabonye amahirwe, ba bandi bafite inyota yo kwigaragaza, bakiri batoya, bazi umupira ku rwego rwo hejuru, ku buryo n'uwo nguwo wafashe abo ba Mugisha Gilbert, abo ba Muhaji, abo bande bose, hari umwana wabuze amahirwe yo kuzamuka ngazi. Ubutaha icyo twasabaga ni uko mwamanuka mukagenda mu byaro, mukareba abana bafite impano zaheze hasi. Barahari. Si ngombwa ngo tuzamanukane iyo amakamera, tumanuke n'amamodoka tujye kubavumburira. Twe ntabwo twabavumburira, ahubwo mwebwe mugire inyota. Hari abatoza bagiye bari mu turere bafite impano. Umwana araje aje gukina umupira w'amaguru, uti: "Papa wawe niba adatunze miliyoni 5, papa wawe niba adafite amafaranga menshi ahagije, ntuzakina football." Kandi bya bindi wamubwiye ngo niba adafite amafaranga ahagije, niba adafite miliyoni izi n'izi, biragaruka bikatusanga twagiye gukina match, twasohokeye ikipe y'igihugu, tukagaruka duhetse ubukapu ku mugongo. Murabona kuri screen zanyu, dore ngaba bariya bagaruka bashyize ubukapu mu mugongo, isoni zabishe, babuze aho bacira, babuze aho bamira. Iyo ni ingaruka ya wa mwana wasigaye mu cyaro ushaka kwigaragaza, ufite inyota nibura yo kuba yagaragara akinira ikipe nkuru y'igihugu. Uwo muntu naza gukina ntabwo azamera nka wa wundi ukiniye ikipe y'igihugu imyaka igera muri ingahe, muri 4, muri 5, akinira ikipe y'igihugu ari umuntu umwe. Uwo muntu ntabwo ari wo. Igihugu ntabwo cyubakiye ku muntu umwe. Igihugu ugifite mu maboko ariwe mubyeyi wacu, perezida wacu. Niwe muntu wenyine tuba tureberera ari umuntu umwe, atureberera nk'umubyeyi, ariko nta wundi wo muri football tureberera, kuko ari we twubakiyeho mu gihe yasohokeye ikipe y'igihugu. Dukeneye ngo umuntu naza akine imyaka runaka, niba ari 2, niba ari 3, abone ko football imusize, tujye guca. Wizana wa wundi wamenyekanye nanone ngo niwe ugiye gukinisha football, ahubwo gera mu cyaro utuzanire n'undi tutari tuzi. Hariya hari ababenceri bicaye ku dutebe. Rayon Sport ifite ababenceri bicaye ku dutebe bafite inyota nibura yo kuzagaragara. Baha amahirwe baze bakine, kuko nibakina bazatanga. Erega buriya football umuntu akina ku nyota ashaka kwigaragazaho. Nta football ikinwa n'umusitari waje akenshi ngo bimuhire. Twagiye tubibona, reka turababona. Nk'ubu tugiye kubaha urugero rutoya, uwo bita Mugisha Gilbert. Ntabwo ngiye ntinya kubivuga. Uwo bita Mugisha Gilbert, football yakinaga mbere atari yaba Umunyamerika, ubwo mvuze atari yashaka Umunyamerika, ntabwo ariyo football ari gukina aka kanya. Nka Mugisha Gilbert, baro ziramucaho kikamurenga. Kubera iki? Ifi n'ifiriti byabaye byinshi, benzi nziza iraza, ibibazo birakemuka, amazu meza baragura, birakemuka. Ibibazo byose yari afite yabyisubije umunota nk'uwo guhumbya. Niyo mpamvu nababwiye ngo reka tuzamure abandi bana bafite impano, bafite nabo gushaka iyo fi n'ifiriti. N'amazi na piscine, bakoga, bakagura n'ayo mazu. Nibura mu gihe barimo barashaka ibyo ngibyo, batuzamure natwe tube tugeze aho dushaka. Nabo nibamara kubibona, bashake ama ekipe, bagende bakore, haze n'undi gutyo. Mureke Amavubi yacu hari uzayatsinda. Ni icyo ngicyo ngira ngo Abanyarwanda barebeho. Ibi bintu tubigumyemo, bwakira bugacya, bwakira bugacya. Ndamutse mberetse amakipe ahari, nkabereka muri Gasogi, nkabereka Mukura, nkabereka Kiyovu, ayo yose ni amakipe aba arimo abakinnyi bazwi ko bazi umupira, ariko banabanza no ku gatebe iwabo, afite inyota, ari muri "Mana mfasha nzakinira Amavubi rimwe, Abanyarwanda bahamenyere." Uwo muntu iyo aje gukinira Amavubi bakahamumenyera, ataha aduhaye ibyishimo natwe, kuko aba akeneye ko tumumenya. Ntabwo uwo twamenye azaza ngo aduhe ibyishimo. Icyo nababwira cyo ni kimwe: turakinisha abasitari, twitahiye, twagiye nyine, kabaye. Twagiye kabaye, ntimunyumve nabi, twagiye kabaye. Ariko reka turebe ibyo bazatugezaho mu zindi shampiyona dutegereje imbere, zirahari nyinshi. Reka turebe ibyo bazatugezaho, wasanga hari akandi kantu batubikiye, ariko kadakuyeho ko tugomba gushaka abana bakeneye kugira ngo kuzamuka, kumenyekana. Si uko batazi umupira, ko n'abo ngabo ushobora gusanga batanabarusha, ahubwo barabarushije izina. Nabibabwiye hasi, nabibabwiye aho nahereye, nababwiye ngo hari umwana uri mu cyaro uzi umupira bishoboka byose, ariko yajya kuzamuka avuga ati: "Papa afite miliyoni 5 se?" Ati: "Niba atazifite, nta football uzakina." Ari nabyo bya bindi nababwiye bigaruka, bikatugaruka mu ikipe y'igihugu nkuru, tukabura abakinnyi, abandi bagasigara. Yes, ikiganiro ni akagaruka, yari umuhigi wanyu, ikiganiro ni The Hunter Show. Reka dukomeze tubonane no mu biganiro bizajya bigenda bicaho. Nababwiye ko iyi channel ari iyanjye, ari iyanyu, ni iyacu twese. Ciao ciao.